Amahoro y'Imana n'abane nawe nshuti mwene data mukundwa, ndizera ko umeze neza, uguwe neza, Imana yacu ihabwe icyubahiro. Hari utuntu tubiri nshaka kukubwira dukomeye cyane, nshaka kukubwira. Ikintu cya mbere, ndashaka kukubwira ko kuba muri iyi si ni ugukora intambara. Kuba muri iyi si, ndasubiramwo, ni ugukora intambara. Abantu bashobora kuyibaho bakabaho mu buzima bifuza ni abantu batinyutse intambara, bemera kurwana, bazijyamo bararwana, kuko système yo kubaho iri mu ntambara. Mu gihe rero ubayeho mu bwoba, usubira inyuma mu rugamba, aha uzaba umuja cyangwa se umu esclave w'abantu batinyitse intambara, bakarwana, bakemera bakarwana. Nshuti y'umusaraba, nagira ngo nkubwire icyo kintu kirakomeye: ntutinye intambara, haguruka urwane, kuko kubaho ni ukurwana. Abantu babonye amahoro muri iyi si ni abarwanye. Mu gihe ukwepa, mu gihe wifuza amahoro, ni ngombwa ko uzijyamo ukarwana, kuko amahoro ararwanirwa. Mu gihe ushaka ubuzima bwiza, ni ngombwa ko uzitinyuka intambara ukarwana, kuko ubuzima bwiza burarwanirwa. Uzabaze abantu bose babugezeho, ni abantu baburwaniye. Ubuzima bwiza burarwanirwa. Emera urwane, witinya intambara, witinya intambara, urwana, kuko kurwana biguha intsinzi. Abatsinze bose ni abarwanye. Ntiwakwambara umudari utarwanye. Rwana rero, rwanya, kuko ntabwo ari wowe kandi bitangiraho kurwana, kuko n'abatubanjirije bararwanye. Ba Dawidi bararwanye, ba Gidiyoni ba Dawidi babaye abantu bakomeye barwanye. Biroba ngo yabaye umukwe w'umwami, ariko byavuye mu ntambara yarwanye. Rwana, ntutinye kurwana. Ba Gidiyoni bararwanye, abantu bose bararwanye. Ntutinye kurwana, rwana. Imana iguha umugisha, Imana iguha imbaraga zo kurwana. Ntutinye mwene data, haguruka urwane. Nashaka kukubwira ko kubaho kwawe kwiza wifuza kubitswe mu ntambara. Tinyuka intambara, urwane, uzatsinda. Cyiza gihari ni uko twebwe iyo turwana ntabwo turwana twenyine, ahubwo turwana turi kumwe n'uturwanirira. Tinyuka rero, uri kumwe n'umwami kugira ngo agutsindire izo ntambara. Imana mu ijuru iguhe umugisha, Imana ikugire neza. Aka kavidewo kohereza inshuti zawe zibashe kumva iyi message irimwo. Niwabikora, Imana iraguha umugisha. Shalom, shalom.